Ati niyo, ati kandi ntabwo twayongereye. Ati icyo yari igamije kugeraho yari Bagiye ikigezeho. Oya, ibyo ntabyo yavuze. Aho Yavuze ati rukomeye ntabwo nibwo twayongereye. Ariko Maponya ni uko yavuze mu Ariko impamvu nteko ishinga amategeko batayongereye, y'iwabo. Impamvu batayongereye iriya manda nizo bari kuyongera ngo bigende biti. Icyo bagomba gukora cyari Oya, avuga cyageze ngo- hose. Reka nze Bari kunyura he bagaruka ngire se? Numve Scovia. Ibyo arimo. Scovia, waramutse neza? Mwaramutse. Ni amahoro? Yego, ni amahoro. Ndagira ngo rero nkumvishe, nako nkubaze ikibazo kigendanye n'ibyo tumaze kumva n'abadukurikiye bose, bigendanye na Minisitiri Edouard Bizimana. Buriya Bizimana nananiwe kumwakira. Bizimana ati amakamyo, arya yavuze amakamyo angahe? Amakamyoneti niba ari ngahe? Muri za 20 na n'ubwato Bwajabutse burimo. Bwajabutse buva mu Rwanda bujyanye abasirikare. U Rwanda rusigaye rutuye i Goma se? Ntabwo mbizi. Ahubwo ayo makamyo warayabonye yambuka umupaka, harya uwuhe wa Kamanyora? Bugara, baturutse. Bugarama, Kamanyora, hari ayo wabonye? Urumva nka Bizimana wenda ashobora kuba areba mu gicuku, kandi izo saha hari igihe mba ndyamye. Ku manywa ntazo nabonye njye. Kuko ikibazo mbaza, Ni chimère. ko yazibonye, kuki atazirashe, ko n'ubundi arimo kurasa muri Kongo? Ntabwo yari kuzirasira ku butaka bw'u Rwanda. Uyu urumva yazibonye ziva Bugarama zijya Kamanyura. Yego. Zicyambuka. Iya nyuma igeze ku butaka bwa Kongo Kamanyura, kuki atahereye iruhande? Kandi ko bafite drone Ariko birashoboka ko ahantu bari bashinze imbunda kiriya gihe, naho izo ngabo ngo zinjiriye, ukurikije uko abivuga. Umupaka winjira muri Kongo hano kuri Kamanyura ni ikiraro kimwe, ahandi n'uruzi, ntaho ikamyo yaca. Ikamyo ntaho yaca? Nta handi usibye kuri icyo kiraro. Kuvuga rero ngo ukurikije ngo aho binjiriye nta Oya, handi. Okay, nta handi. Reka njye mu ikoti rya Bizimana. Jyamo, ariko urarengerwa, komeza. Ntabwo nakwirwamo n'ubundi, hari amakote y'abakomunisite se nayambara? Noneho Bizimana avuga ati ahantu bambukiye n'ahantu Burundi buri, ikigaragara ntabwo byari kutworohera guhita tubarasa, kuko n'ubundi imbunda twazishyize ahandi hantu mu yindi minsi, ariko bahageze. Ariko bafite drone. Aha buretse rero nkubwire kuri icyo. Yego. Icya mbere, nta maneko bagira. Kandi arizo zabibabwiye ko zazibonye. None se ko zibabwira ibyarangiye nk'abanyamakuru? Buriya gihe mvuga ibimaze kuba, ibiri bube sinabimenye. None se kuki batabibabwiye mbere? Icya kabiri, bamaze kubimenya se? Ingabo z'u Burundi ngo zakoze ibishoboka byose, ibice bya Ruvungi, Uvira, urumva, akandi gace kitwa Mwenga ngo katagwa mu maboko y'umwanzi. Koko se Ruvungi ntabwo iragwamo? Sha, ubanza ku bwa Minisitiri Bizimana itaragwamo. Mushyirira iriya foto ya Croix Rouge barimo basafirisha umujyi. Ubuse yari yabyukara? Yabyutse, iyo ufite ibibazo ntusinzira. Ubwo arayumva. Urumva uze kuyimunyura ayo se Mbayahaga ubu ntiyayimumerura? Yayimuhata. Iyo abantu baziranye na Mbayahaga mubabwire ngo Sikovi yaragutashye. Arakumva. Kandi duhurire Buvira ku mazi, urumva? Dutangire icyayi nk'abantu babatijwe bagakomezwa, nk'abantu bemera ko Yesu yapfuye akazuka. Harya Mbayahaga nawe ni umuporoso? Oya, ni umukirisitu, kandi njye nawe dutegeranyije Yesu amatsiko. Okay. Gusa ntabwo utegerereje hafi aha ahubwo. Ese arimo aravuga icyubura ko rubanda tugira amagambo? Oya, aravuga ko inyeshyamba za AFC 23 zirya zitwawe mu mugongo n'u Rwanda zirimo zikubitwa karahabutaka. Yego, nibyo mperuka kubona. Ati babakubise babakunkumuye. Babakunkumuye. Urumva kera iwacu inka zajyaga zishoka. Tukajya bahita ku ibuga, hahandi inka ziba, abantu baba bategereje inka zishokera nyine. Ubwo sinzi uko mu Kinyarwanda bahita kirenze icyo. Hakaba ubwo abashumba bahaza amata y'inka ya za shebuja, umwe avuga atari kureka ashanze nkwereka, agatero agakubita hasi. Uwo bashyize hasi baniga akajya abwira bari ati mwamunkuye hejuru ko ngiye kumwica. None se arimo aravuga ko babakubise, simbyanze koko bashobora kuba babakubita, ariko babakubita, M23 ishobora kuba ari umugozi wihambira, bashobora kuba bakubita. Urabona ka kana karwana bagakubise bakanogeje ntikamuveho, kakaguma kakitendeka kugeza kamuhiritse. Ntabwo ariko wenda izi nyeshyamba zirwana, ariko Kamanyura byatangiye birasa, biramanuka, birenga Katogota, biramanuka, ngiyo Rubungi, ngiyo Sange, bayirenze ngo bamanutse bagiye mu kandi kantu. Mumbwira akantu, akandi gasantere gakurikiye. Akandi gasantere gakurikiraho mu ijoro ni agace kitwa Ruringo. Ruringo, akandi, hari akandi? Hari akandi kitwa Kiriba. Kiriba rero niyo ngo abantu bari hejuru aho. Ubu se umuntu bakuye mu Minova, bamugejeje Kiriba? Harya ubwo bamukuye Minova gusa? Ubwo niho nari, urumva ubundi niho bakatiye basohoka muri iriya ntara yindi. Niho bari barashyize ibirindiro bikomeye. Ni umuntu ndibuka ava Rubaya. Oya, Rubaya waba uhereye kera nawe, byaba ari ugamije kubangamira abantu. Ariko nta makuru ahari. Waba ugamije kurakaza Mbayahaga kurushaho. Mbayahaga se ndamurakaza? Ngenda umukozi w'Imana. Ngo rega reka, ngo 23 itsindwe, ngo bubitsinda ku mucanga wa Goma, ngo bananiwe kurwa. Ahubwo ikintu kirimo kuba, ukurikije ukuntu Bizimana arimo avuga, Eduard, intambara yagiye ku rwego batari bategereje ko iri bujyeho. Bashobora kuba baravuze bati Goma bayifashijwe n'amazi, kandi ibyago bagira nabo finale yabo iba hafi y'amazi, kuko nawe Uvira ni ku mazi. Ku mazi. Ahanyagwa hama Buvira ngo irimo imigezi nk'ibihumbi. Hari n'ubundi iriya nzira yose, kubera ko ijya mu kibaya, hagiye harimo imigezi myinshi itandukanye. Iyo ntambara ariko imeze nabi. Intambara imeze nabi. Gihari muri iyi misozi hafi aho za Uvira n'ahandi, harimo, hari abapfu benshi. Ku mpande zombi. Kandi b'abasirikare. Nibo n'ubundi barimo barwana, hari umusivili urimo ze? Oya nyine, hari igihe nka za Ruvunge, za Sange, za Kamanyora, abasivili bari bapfuye ko babarasagaho ibisasu. Wa muntu we, umuntu yicaye aho yitekeye atazi icyabaye, akabona inzira agiye ajyanye nayo. Ariko hano ikintu kirimo kuba, abantu barimo ngo barapfa. Muribuka twageze i Goma, noneho tubona abapfu benshi benshi. Ndabaza nti, aba basirikare hapfuye abangana batya, hagira abasigara? Barambwira bati Wazalendo iyo yafashe icyemezo cy'uko yahagurutse kurwana, ati niyo umuntu arimo kurashisha za mashini ziri baterekesha amaguru zifite ibintu bimeze nk'iminyururu, ati bakomeza baza, ati bahagarara uwa nyuma apfuye cyangwa birutse. Ati bityo rero hashobora kwisanga hari abapfu benshi, ariko abarwanyi bari bake. Ikindi ni uko barwanye bapfa ko mu minsi mike Wazalendo n'ingabo za leta bananiwe kumvikana, bararwana, bati nimuhunga, ati turagiye, ari uko bimeze. Ikindi ni uko utu dusantire twa Ruvunge, Sange, n'ibindi bice, niba mwarebye amafoto twabahaye, nta bantu barimo. Muribuka ikintu nababwiye, mbabwira ngo Uburundi burimo burarasa muri Kamanyura kugira ngo nibiba ngombwa ko bumanuka kurwanya intambara, abaturage babe bamaze guhunga, kugira ngo M23 nigera mu tundi dusantire nk'utu twa Ruvunge n'ahandi, isange nta muturage urimo. Bivuze iki? Mu ntambara, iyo wafashe ibice abaturage bakaguhunga, kugira ngo abantu bemere ko uri umunyamahoro kandi rubanda rudahari ngo rubikonfirime, ni intwari ikomeye mu ntambara. Nicyo rero bakoze aba. Ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere barimo gukora, barajya mu agasantere bagiye guhunga, barakora icyo bita guhumba, barahungisha abaturage, barapakira abaturage bose, batangira ubwabo kurasa mu mujyi inyeshyamba zitarahagera. Noneho abaturage bakajya imbere, bakajyana n'ingabo. Niko utu dusantere babigenje. Ariko ikintu gihari, abaturage baragwa muri iyi nzira, birumvikana, ariko igihe kiraza kugera bananirwe bagaruke cyangwa bakambike aho bageze. Kuko ubu aba mbere bageze Buvira. Aba Wazalendo. Oya, N'abaturage. n'abaturage bakuwe muri ibi bice barabajyanye. Ariko ikirimo gikomeye ni uko ingabo zo zisa nkaho zatangiye gusohoka ngo muri Uvira, zitarimo kujya i Bujumbura, zijya hirya ya Uvira, ngo ahantu hitwa gute, ngo niho bagiye gushyira ikigo. Ubwo haba ari muri bya bice byerekeza Karemi, n'ubundi ni mu yindi ntara. Muri iyo zone y'Akaremi niho bagiye ngo gushyira base zabo, kugira ngo Uvira nitangira guterwa mu mujyi, bajye batanga inyunganizi cyangwa se umusada baturutse aho hirya. Nabonye kandi Justin Bitakwira, niko yitwa, aragira ati Wanjye ati iki? Aragira ati: "Izi nyeshyamba ziraramuka zigaruriye Uvira, bizahita bituma zigira akayihayiho ko gukomeza zigafata Karemi, zigafata Katanga n'ibindi bice byose." Bajya Karemi se kumara iki? Hamwe uzi intara za Tanganyika. Afite impungenge zikomeye cyane. Impungenge ze, ariko ngewe buriya nazigurira icyayi, kubera ko mwabo ni ukuvuga ngo Uvira ubu uyu munsi ni nyuma, buriya Bukavu yari ingenzi kuri iyi ntara, ariko Uvira ntabwo ari ingenzi muri iyi ntambara ya Kongo. Ahubwo Uvira ni ingenzi ku ntambara Uburundi burimo burwana n'inyeshyamba. Ibyo rero bigatuma baramutse batsinze Uvira, Kongo irasigara idafite backup. Kuba idafite backup rero ni ikibazo. None Abarundi bazarekeraho gukomeza kugaba ibitero mu gihe Uvira se izaba irimo M23 bari hakurya? Abarundi ngo bazarekera gukomeza kugaba ibitero kuri izi nyeshyamba mu gihe bazaba baturanye? Reka nguhe ibanga rimwe. Bano banyapolitiki n'abandi, iyo barwana, kugira ngo ni abanzi, kubera ko inyungu ziba ziri mu kurwana. Iyo bumvikanye, ugira ngo ni umugore n'umwana yabyaye. Umunsi M23 nifata Uvira, abaturage b'Abarundi bagatangira guhaha, uwambutse ntibamwambure, uwaranguye agasora bisanzwe, uwabuze igitoro bakababwira ati: "Aho kugira ngo muze kuvoma kuri sitasiyo hano, reka abacuruzi babazanire mu makontineri, mushyire mu masitasiyo." Imodoka zavaga i Burundi zishaka kujya hano ntuza, uyu mujyi wa Kongo uri hakurya ya Rusizi ni iki? Ntuza? Bukavu. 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 Bukavu, bafataga inzira bagaca Tanzania, bagaca mu Rwanda, bakinjira bakajya Bukavu. Urumva urwo rugendo ku mucuruzi uko rungana? Mutekereze rero umucuruzi nazajya akura ibintu bye Bujumbura ashaka kujyana Bukavu, akamanuka akamanyura, akinjira akajya Bukavu, akavana ibintu Bukavu, akinjira hano ntuza, Bugarama, akinjira za ntuza za Katogota nyine, agakomeza uyu muhanda gusa, agaca Buvira, akambuka ukuntu ari hafi. Ibyo bintu nibitangira kuba, leta ikabibona, ikabona abaturage bashishikaye, yasigara ibwira Tshisekedi iti: "Se wa muvandimwe we, ubu uragira ngo ndwane iyi ntambara niko nawe ubireba? Nyereka stratégie aho narwana mpagaze." Barahita babana amahoro, ntuzanamenya. Bahita bangana na Kongo niba bamaze kumuha ayo bari bamwemereye. Hanyuma ku kigendanye n'abarwanyi batwirwaneho, abarwanyi b'Abarundi bari mu misozi miremire ikikije agace ka Minembwe, bo amakuru agendanye n'uko nabo ngo bari kugabwaho ibitero, nabo bakabigaba muri ibyo bice, hari ayo waba ufite? Yego, hejuru hariyo imirwano, ariko idakomeye, kuko Abarundi barimo barwana bashaka kumanuka ngo M23 itabatanga Uvira, kuko ibatanze Uvira ikahafata, ubwo baba bayoburije nawe gushaka inzira ijya hirya za Karemi, ntibagaruke iwabo. Kandi umuba w'Abarundi bari hariya banze kurwana, bakabwira M23 bati: "Mutwereke aho dushyira intwaro, ntitugiye gupfa, ntacyo dupfira." Ni umuba. Iyo nkuru niba yo nzayikorane. Noneho nyagasani, ntabwo nzi niba bazanyemerera pe. Intambara iri aha ntabwo yoroshye. Ikindi, Abarundi ahantu hose muri ibi biturage barimo baratega za mine ku rwego ruteye ubwoba. Barasiga bateze za mine mu biturage ku buryo baba bicaye aho abaturage nijoro bajya kumva bakumva ikintu kiraturitse, niba barakiregeye, niba hari ikibazo gikomye. Okay, ubwo ibyo ni ibiri muri iyo mirwano. Ubwo turakomeza dukurikirane n'andi makuru. Gusa mbere y'uko mugenda, ejo nka saa 12 shyira saa 1, imodoka za Land Cruiser nyinshi ziriho abasirikare zigera nko ku 8 zagaragaye zimanuka, ziraza zihagarara ku mupaka wa Ruhwa. Z'ikihe gice se? Z'Uburundi, kuko Ruhwa ni Uburundi n'u Rwanda. Hejuru ya Ruhwa ku Rwanda hari agasozi karekare, kandi ko kabaho ikigo cy'igisirikare. Ngira ngo nubwo baba bashaka kureba muri Ruhwa, ntabwo bakwirirwa bajyayo, bareberaho. Ariko Abarundi bo harimo akantu kamanuka kakaza, bareba bamanutse rwose, imodoka wazirebaga ari nyinshi. Niba ari ibyo ngibyo rero Bizimana yakubwiraga, ko ya makuru mwavugaga ko nabo mwumvise bavuga ko basatiriye u Rwanda, niba ari ibyo, baba barusatiriye koko, nanjye ibyo nabibonye. Bakarusatira mu mapikapu se? Okay, ariko yari arimo ubwo n'abantu, kuko siyo Ubwo yari yaje deployment, Baje ibikoresho kurinda bizazanye. inkike. Amapikapu se, ntuzi ziriya Land Cruiser ukuntu bicara inyuma abasirikare amaguru anagana? Bari bicayeyo pe. Baje kurinda inkike. Ubwo bafite ubwoba bw'uko u Rwanda rushobora kubatera runyuze kuri Ruhwa. Kuri Ruhwa. Ngira ngo ubwo Cyangwa nicyo se bakavuga nka bya bindi nyine icubahiro yavuze, ko mu gihe ngo u Rwanda rwakwifuza kubatera runyuze Uvira, nabo ngo mu Kirundo ugera i Kigali ari hafi. Uko biri kose, abo izo mvugo zose bazita gukanga adversaire. Ni nk'iyo Rutsiri iri buhure na APR, mvuga ko ndi buyice tukanganya. Okay, ho birumvikanye, ntacyo. Cyangwa se nkazamuka mvuga ngo reba, ugiye kuyitsinda i Kigali ikantsinda 2. Ese mwe muheruka iyo Rutsiro yanjye imeze ite? Ariko ngo yatsinze abimukira. Ah, barabatsinze, hari umuntu wari wabyanditse nabi. Yanditswe n'umufana. Yewe Rutsiro we! Kuko ubu ndebye ku rutonde ni iya 18 mu makipe 18, ikaba ifite amanota nangahe? Ikaba ifite amanota ifite rimwe se? Oya, ntabwo ari rimwe yatsinze, icyakora yatsinze rimwe. Ifite match. Ifite amanota 7 da. Ko amaze kugwira ra! Ifite amanota 7. Ni iya nyuma ifite 7. Ariko ntabwo muri kure cyane y'ikipe y'umujyi, yo ndabona ifite amanota 9. AS Kigali se? Yego. Kibaho ubuse koko atu. Noneho reka nkwereke, urupfu rwa benshi ni umunyenga. Ubwo tumanukanye n'Abanyakigali, ntacyo. Abanyakigali rero nabo ndabona bakurikiranye n'Abanyabugesera Yebaba we! n'abimukira bamwe na bamwe. Abanyakigali ni danger, buriya bashobora kugera ku mwisho tugashya. Kuko rwose nabonye na ya kipe y'abapolisi ari iri imbere gutyo. Niyo ya mbere. Niyo ya mbere. Ariko buriya polisi yakwikunkumuye ikadukiza akavuyo ka APR na Rayon. Ubwo bushobozi sirabufite. None se ubiri imbere ari wowe wiparitse, ukanebe ikibazo nayo iba ishira nk'akabuje. Ubundi nicyo kibazo kiri aho. Katurebe, ewe da, iri imbere da. Irazitegetse, iraziyoboye. Ko Rutsiro iteye agahinda pe. Ku wa gatandatu ishobora gutsinda Amagaju. Ah, simbizi, ari Nyamagabe, ariko akinira i Butare. Reka, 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 buriya iyo byanze biranga. Yewe, reka tugushimire rero, tujye mu yindi mirimo, nawe ukomeze ubikurikirane ibiri aho. Ubundi andi makuru n'ubundi arakomeza kugenda dusanga i Kigali. Ubu inkuru isigaye yewe ni buvire, izindi zose mba ndaho nta mpureza biri aho. Soze Benjamin. Ubwo turamukirize Benjamin, ubwo naho nahawe Uvira ubwo. Ben. Benjamin ameze neza, ngo araca Buvira, ngo ajya kureba Mbayahaga, baramuha. Ubu Mbayahaga aragutegereje ku mupaka rwose. Yego, ubwo rero.